ese umeze ute wabyutse ute wiriwe neza meze neza ariko ntabwo niriwe neza kubera ko ubuyanza kunyongorera akanyingirana naraye mfite umujinya cyari ndamuhamagara arambwira ngo ngo singumye kurakara ngo azagera aho anyereke mu rugo yego ahandi rero meze neza ndashima imana nshimire na sheri wantumiye mu kiganiro kiwe kigisha ubukungu uko umuntu ashobora kwizigama uko umuntu ashobora kugera ku iterambere ubwo rero ndamahoro niyo mpamvu rero naje kugira ngo nanjye anyigishe muri abo ngabo mu bantu bashaka gukira nanjye ndimo turizera neza ko namwe mudukurikiye mushaka kugera ku iterambere wenda navuga ku kintu kimwe master key of success cyangwa se urufunguzo nyamukuru rw'ubukungu ese ni uruhe urufunguzo nyamukuru rw'ubukungu ikintu cya mbere mu buzima ni ugushikama ndetse ukanizera buriya ku bakristu kuri nkatwe tw'abadeperi kuko roko akunda kubivuga uraroka indamukunda cyane ngiye gusobanura ku kwizera muri rusange icyo bimara kuko ni rwo rufunguzo rw'ubukungu buriya muri rusange urufunguzo rw'ubukungu iyo tuvuge wabyutse mu gitondo ukavuga ati uyu munsi nizeye ko ndabona iki bihita bijya mu bwonko bwawe bikajya gukonekitinga muri subconscious mind muri bwa bwonko bw'inyuma ubwo bwonko bw'inyuma iyo ugeze muri ka kazi bituma ukorana imbaraga nyinshi bitewe na cya kintu wishyizemo mu gitondo ko ugomba kubona ya ntego bituma bya bintu uburyo ubigeraho uba ugomba kubigeraho byanze bikunze kuko wabihereye mu gitondo wabyishyizemo ko ugomba kubigeraho ariko niba ubyutse mu gitondo nta kwizera ukavuga ati si uyu munsi biri buze kugenda neza ni ukuri nkubwije ukuri iyo ugeze mu kazi biranga kuko nta cyizere wari ubifitiye ibyo bintu uhita ucika intege iyo ubonye mo nyine ikintu kimwe kiguca intege uhita ucika intege burundu ariko iyo ukomeje ugahatiriza ukumbaza njyewe kera najyaga njya mu murima nkajya guhinga noneho urabona iyo uhinze kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu ugera ku wa gatanu wananiwe noneho wagera mu murima ukavuga atari guseka ku mana ubu kuko aha hantu ndahusa kubera ko uri kuguma wiganyiriza ukaza kugira ubute ariko iyo ukomeje ugakora ugahatiriza ugira aho bwa butebuka kuvamo kuko akazuba wagakunze ukagera ku ntego niba wavuze ngo hano hantu ndahusa ukahusa nimba wavuze ngo ndagera kuri iki ngiki ukakigeraho ubundi ikintu wihaye niba uvuze ngo ugiye gukora ugiye gukora ntabwo wita ngo ufite ubute ntabwo wita ku mbaraga nkeya uragomeza ugahatiriza mpaka ukagera ku cyo ushaka icyo washatse kugeraho ni ukuvuga ngo icyo washatse kugeraho mu buzima byanze bikunze ukigeraho natanze urugero ubushize ndavuga ni buriya abantu bakunze gukira ni umuntu umwe gusa kuri iyi si umuntu ukira ni wa muntu wageze muri cya gihe natanga urugero uzarebe nk'ingabo ziri ku rugamba zigeze hagati bazi wenda baziriya mbushi ziri hagati igitekerezo ziba zifite ni igitekerezo kimwe ni ugupfa cyangwa gutsinda urwo rugamba gupfa cyangwa gukira n'umuntu rero uri mu rugamba rwo gukorera amafaranga rwo gukorera iterambere rwo kugira ibyo ashaka kugeraho umuntu wese wageze mu iyo ka niba abangaba twagiye tubona tukumva ngo barubangura tukumva ngo bande tukumva ngo bande ngo bande n'abandi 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 abo nibo bamanje kugera muri cya gihe bisa nkaho epfo ntahari ruguru ntahari hirya ntahari hino ntahari bagira bafata icyemezo cyo kuvuga ati gupfa no gukira tugomba kubona amafaranga abo bantu birangira amafaranga bayabonye nuko iyi si yensitaye nuko iyi si iteye nuko bimeze naho ba bandi bakunda gufeyiringa mu buzima kenshi na kenshi ni ba bantu nyine ababona hari icyo afite iwabo bakavuga ati wenda mu rugo bafite ibi ugasanga umusore ageze imyaka 40 akiri iwabo urumva ngo bafite ibi ngo bafite ibi kugeza
ntabwo njye ntinya kuvuga imyaka yanjye kuko si myinshi cyane sina mikeya ndacyari no kwiga ntabwo njye ntinya kubivuga rero njye imyaka mfite oya ko si ngombwa ko nayivuga bituma nyivuga gusa nduwo muri wenda kugera muri bibiri naho ngaho reka tubifatire gutya so njye impamvu nyiri kwibera mu rugo ni uko nyiri kwiga kandi nkaba ntegereje kuzavayo ari uko mbonye umugore kandi nkaba ndi kumwe na sheri wanjye igihe kizagera none nabigeze oya si ukuvuga gutyo ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ni itegeko ko ngomba kuvayo mbonye umugore gusa ariko mba ngomba kubanza nkarangiza kwiga nabona akazi nkahita nshaka umugore hanyuma ubuzima bugakomeza uzamushaka utarabona akazi nibwo uzamenya ko agukunda naho nimara kumushaka abanya akazi uri gutaka amagi akaba araje yataka imireti ikaba ngiyo uzabanza umushaka utarabona akazi nibwo uzamenya oya niyo mpamvu nanjye mvuga ni kubera ngo bajya kutubwira ngo yahashye ngo yitwa umugabo waba undi wambwije ubundi ngo yaba ataje ngo akitwa imbwa nk'abagabo mwe mudafite akazi imana ikabaremere mu izina rya yesu iyo udafite akazi mu rugo nta jambo uba ufite mugani iyo bavuze ngo umunyu wabuze ugaceceka bavuga ngo amavuta yabuze ugaceceka urumva rero aba ari iki hari ikibazo pe uzi kugira ngo umwana arware ubure amafaranga yo kujya kumuvuza kandi uri umugabo biragatsindwa n'imana yo mu ijuru ikiganiro ngo ni ubukungu ni ukumenya ukwizigama ukamenya icyo waje uje kureba ibyo bava narakibuze umva mu bantu batunze muri iyi si ndavuga ibintu bibiri abantu batunze amahoro n'abantu batunze amafaranga shiri wanjye arimo kabisa amafaranga si uko ufite etaje amafaranga si uko ufite imodoka ubukire bwa mbere burya tujye tuvuga ibintu dusubire n'ibindi iyo ufite amahoro muri wowe ukaba uhora utuje ibyo ubona ukanyurwa nabyo ukarya kandi cya kintu ushaka ubundi baravuga ngo inzu nziza ni icyo iririyemo siko bavuga ushobora kugera n'ayo ma etaje cyangwa se ibyo bintu ugasanga ni urugero ngiye gutanga ugasanga wenda ntumvikana n'umugabo ugasanga ntumvikana n'umugore ugahora urira ufite ama etaje ngenzi umuntu umeze gutyo pe mba ni abakire bafite pisine iwabo bafite buri kimwe ariko umugore ararira bugacya bukira ugasa bari kurizwa n'iki arizwe n'uko umugabo amukubita umugabo wamuca inyuma ukankubita rero umugabo ukankubita nanjye nakukubita wowe urakasa mutwe nanjye nakukubita wowe nanone wabitinyuka ubwo ukava mu rushyishya rubura ukaba ari umubisi yego ibyo ntibikabeho nanjye nakwishyura da ntibizanabeho ntabwo natinyuka no kugukozaho n'akaboko kawe si wankubita ku itama madamu wanjye nkamukozaho urutoki icyo cyaha ntabwo nagikora neza ubwo ntabwo basishana nicyo kibazo nyine ndashyize ariko icyiza ni uko imana ifite ukuntu wenda iba yarihurije ibintu umugore aca bugufi cyane ariko yirirwa arira yirirwa agira ute umugabo amuca inyuma ariko ntabakire umva ntabakire bitabaho akava no mu rushyi ngo po kuko umwana yanyu ngo pa nanjye namukubita ariko n'abana bareba noneho buriya mugiranye amakimbirane hari ukuntu mujya mu cyumba mugakingaho washaka ukamurya izo nshyi washaka ukamurya ibyo bintu nyine ukabukora ibyo ushaka byose urumva ariko imbere y'abana rwose ni ikosa rikomeye cyane ni ukuri imbere y'abana bari kureba niba bakize se cyane dutoye buya ni batoya nyine baracyari muri cumi na tukarira bakarira gusa ntibasicana we urumva ibyo bintu niyo mpamvu nkubwira ati ngo zirarazisha ngo bwacya zikazima ariko njye nimureke mbabwire rero mwaba mama ntabwo ndashaka uyu sheri wanjye avuze yuko atabikora ariko wankubise rimwe kabiri gatatu ye wankore ikosa nagusaba imbabazi ntuzimpe
kagumukanka bitaburya no kwicana biba bisakira gute biba bisaza ubwo rona leta y'urwanda warivuga ingo zifite amakimbirane yubona byanze ukabona umugabo araguca inyuma byanze bikunze hanze abayabonye abandi bagore bamushimisha kurusha wowe ubwo rero ukuramo akawe karenge aho kugira ngo uhasige iki ubuzima ujye ugenzura urugo rwawe ureba aho ruri gupfira niba uri umugabo nimba uri umugore mvuga atariko rero uyu mugore mubuza kunywa inzoga agataha yasinze yaza tukarwana urumva intandaro ni iki ni inzoga undi ati nawe uyu mugabo wanjye mubuza umugore runaka yamaze kumbwira ko atazatandukana nawe urumva ko intandaro izava aho ngaho tukagira gute tukicana ubwo rero iyo ubonye ko byanze gutyo muri saro byanze mu buryo bw'imbabazi no mu cyumba byanze umwacukwe n'undi agacukwe kugira ngo mwicane niyo mpamvu tugomba gushimira leta y'u rwanda batoye itegeko ry'uko umuntu utagejeje imyaka itanu abana n'umugore we mu gihe bazajya baba bagiye gusaba gatanya cyangwa se divorce urukiko ruzajya rusuzuma rurebe ikosa aho riri urumva nk'aho ngaho hari igihe umugabo arengana hari n'igihe n'umugore arengana urumva rero ko iyo urukiko rwabisuzumye rugashaka abatangabuhamya rugashaka ibimenyetso bifatika rwose rujye rubica nk'uko rwahawe ubwo bubasha bwo kubica turabashimira mu kiganiro cyacu niyo uzindutse ujya gukora gutyo waraye ushwanye n'umugore wawe njya ndeba njyewe iyo nashwanye na sheri ntabwo njya nsinzira kandi nguma ntekereza ku kintu twapfuye nawe rero iyo ugiye mu kazi uguma utekereza atari ku mugore wanjye bimeze gutya ariko urugo rwanjye rumeze gutya haba mu kazi aho wiriwe ugacika intege ntukore neza urumva ko amakimbirane mu rugo adindiza ibintu byinshi adindiza ibintu byinshi byakwiye kugira umumaro mu rugo umugabo arakora ntibigende n'umugore agakora ntibigende ubwo rero bisaba ko abantu babiri babana mugomba kumvikana ukavuga ati rero umugabo kugira ngo urugo rwacu rugere ku iterambere kugira ngo dukore tugire icyo tugeraho ni uko twumvikana wakorera icyo gihumbi ntujye kunywa ayo mabyeri ngo usangire n'abagore ukaza ukambwira ati rero nakoreye igihumbi ngaya magana atanu ariko se nkeneye icupa rimwe ni urugero ariko yose ntukabye hasheri hashushuri ngo nkugurire inkoko mayihani switi biki n'ibiki kandi uri umubyeyi ufite urugo ka gakundi k'abasore rero ntabwo ukwiye kukajyamo ufite urugo uri gukorera ufite ko umwana waziga ufite icyo ushaka kugeraho mbese ufite intego uri kwiha mu rugo rwawe kandi ugomba kugeraho ubwo rero nta wundi uzayikugezaho niwo bwo uzayigezaho wakoze cyane turacyari mu kiganiro cy'iterambere cy'uburyo umuntu yagera ku iterambere umuntu wese kuri iyi si yifuza iterambere izo ni imbogamizi twavugaga zikunda kubaho hagati mu ngo bigatuma badindira bikaba byatuma n'urugo rusubira hasi ku buryo rugeraho n'urugo rukazima burundu rugasigara ngo kera habayeho ibyo rero nibyo twebwe dusabwa tugomba kwirinda dusaba n'abadukurikirana kugira ngo ibyo bintu rwose amakimbirane yo mu rugo ahagarare kuko nta cyiza azana ahubwo azana ibibi mperutse kubona ikiganiro cy'umumama ngo yakoze kwa Gerard Mbabazi aravuga ngo umugabo ngo yamutaye ngo yakundanaga ngo n'umukobwa ngo biganye muri primaire bukeye aravuga ngo yagarutse bukeye aravuga ngo yagarutse yagarutse kubana nawe bukeye aravuga ngo yagarutse ngo uwo mukobwa ngo yamwanze ngo yahise ngo agaruka rero abantu b'abadamu bafite ingo mama yajyaga atubwira ngo umugabo ni nk'umwana iyo ugize gutya ugateka ibiryo byiza ukima umwana aragenda akabwira iwabo ngo banyemye nawe rero iyo uri umugore ukazana inkono ebyiri mu rugo ugateka ibiryo bimwe ukabirya ukagira ibiryo urya ukagira n'ibyo ubikira umugabo uba wiswe iki igisambo ikindi kandi nimba wapfuye n'umugabo ibintu bidashinga ugahita uza ku itangazamakuru ugakora ikiganiro cya mbere umugabo ngo yantaye ngo hari umukobwa ngo biganaga muri primaire ngo bajyanye ngo yantaye ukaza ukikanira amarira kuri yutubi narabibonye nanjye biranakoze rero ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu nibyo murambwira sheri abafana ni abantu bakomeye cyane ni abantu bo kubahwa ni abantu bo gutegurirwa ibintu by'ukuri ntabwo ari abantu bo gutegurirwa ibinyoma ibanga ry'urugo rwawe ugomba kurigendana ntibarebe rero
kuriya kuvuga ngo nagiye ngo wabashyira ingongoma ku irembo ngo bavuge ngo bava ngo nawe ngo yavuze ngo ikingiki hoya ntago ibintu byose by'indano bivuga ntago ibintu byose by'indano bivuga uzanga uvuge ngo umugabo ngo yatake saa sita z'ijoro ngo yatanye ngo n'umugore ngo yagize gute ntago uhita uza kuri YouTube ngo ibintu byose byo mu rugo ubishyire hanze ye nimba uwo mukobwa n'umugabo wawe bakundana ukanabibona ko bahamagara ntawe ukabibona ko banararanye mana yanjye sinzi n'uherutse kumbwira ati umugabo wanjye ahantu arara ndahazi nta handi ni Remera ati hajya hariya ngo bahita ngo kikuri Alpha Plaza ngo ni Remera kuri Alpha Plaza se ngo niho arara mu mashambure yo kuri Alpha Plaza banza ushishoze neje tutazajyana ukazajyana umujinya nk'uwava vukica umuntu sibyo banza ushishoje neza unasenge hanyuma imana yo mu ijuru ikuyobore igufashe kubaka ndetse uraje ukoze ikiganiro burakeye uragarutse ngo umugabo ngo yagarutse niyo mpamvu nakubwiye nyine ngo ceceka urumva ceceka iminsi ibiri itatu nishira uzavuga ati ariko ngewe nabuze umuntu umugabo sinzi aho yagiye si ubundi kuki uvuga ko ari gusambana n'umukobwa n'uyu biganye muri primaire ntiyaba yabonye n'ikiraka ni akazi kanyu ubwo rero ntabwo ari ngombwa ngo ibintu byose byo mu ngo zanyu muze mubivuge kuko bidindiza intego nyamukuru cyangwa se iterambere ry'urugo rwanyu so tugana ku musozo kuko tuzatubakora ibiganiro bigufiya ntabwo ari ngombwa birebire ariko birimo inyigisho ikomeye ngiraga inyigisho y'uyu munsi mwayumvise ni inyigisho y'uko ingo zigomba kubana neza zidakomanya amahembe kugira ngo bagere ku iterambere basezeranye kuko iyo bagiye gusezerana burya iyo bagiye gufatanya umutungo baba bateganya no kuzatera imbere ntabwo bateganya kuzasubira hasi na divorce ntibirimo kuko divorce ituma ubukungu bugwa hasi nuvuga ngo rero kwihangana kuruta byose mwihanganirane nibyo koko ntazi bana zidakomanya amahembe pe bibaho mujya mubibona nanjye na sheri wanjye uburyo dukunda gukubitana amahembe akoshe twa turi kumwe n'abamotari turi kwihuta wenda ubwo nizere yuko ugomba kukujyana no mu rugo bakibonye ikiganiro basaza bavuze ati ubundi kuki utamuzana ibimeze bi bamvugiye nyine urumva ko nivugiye kuva mu rugo bavuze ati wa mugani kuko yivugiye muzane urumva yuko ahubwo ndabashimiye si wumva yuko bamami bapfuse neza mami ndamushimiye cyane ni ukuri ngesheri yanzanye ku irembo ahita arakinga yanga ko ninjira ngo mparebye kuri ntabwo bizongera seri wanjye ubutabwo ni ukuzaza ukanarara oya byo kurara ntabwo birimo oya nta birenze hanyuma yari abafana bahise amakomanteri nta kibazo sheri turakundana yarambwiye ngo azanegurira umwanya wo kujyayo ubwo ronda utegereje ariko nyine nimba ari amatsiko mfite nyine na